Yes, ladies and gentlemen, nongeye kubaha ikaze kuri Behind Walls Terrace. Ndabasuje mwese aho muherereye mu bice by'isi bitandukanye. Nizere ko mumeze neza, nanjye meze neza. Nizere ko kandi Nyagasani akomeza kubahundagazaho imigisha. Reka dutangirane n'uyu muprofeti w'umugore witwa Grace. Ahangaha arahagaze imbere y'urusengero, yambaye ikanzu y'umweru cyane yererana. Uyu mugore yari kuvuga mu ijwi rirangure cyane, ndetse ijwi ryuzuye confidence. Yatangiye azamura ukuboko hejuru avuga mu ijwi rirangure ati: "Bana b'Imana, Imana irashaka kubafasha, ariko mbere y'uko ibafasha nimubanze mwerekane ukwizera kwanyu kungana gute. Nimuzane buri kimwe cyose mufite mu rusengero rw'Imana, amafaranga mufite, ibyo kurya mufite, ndetse n'ibintu by'agaciro mufite. Nimukora ibyo ngibyo, Imana iraza kubafasha birenze uburyo mubyiyumvisha." Abaturage ahangaha barimo bumva uno muprofeti bacecetse, bumva buri kimwe cyose ari kuvuga. Bamwe muri aba baturage bari bicanga mu rusengero, bamwe bari bakennye, abandi ari abakire, bamwe ndetse n'uyu munsi bari batariye, bishwe n'inzara, ariko bizereraga muri uyu mugore Prophet Grace, bakizera ibyo ari kubabwira. Bibwiraga yuko nibubaha uyu Prophet Grace ubuzima bwabo buzagenda neza. Ahangaha imbere y'uyu muprofete hari hicaye umugore w'umupfakazi witwaga Linda. Yari afite abana batatu, nuko muri ako kanya arangije yihanagura mu maso n'agatambaro. Nta kintu na kimwe yari yasize mu rugo. Abana bakora batatu bari bagiye kwicwa n'inzara, bari bashonje. Ariko aya magambo uyu muprofete yaravuze yatumye uyu mugore Linda atekereza. Arangije muri we aratekereza ati: "Ese bishobora kuba aya ngaya ari amahirwe yanjye kugira ngo nereke Imana ukwizera kwanjye." Nuko uyu mubyeyi arangije arahaguruka, intoki ze zari ziri gutitira cyane, afata udufaranga twose yari afite aho ngaho. Nuko arangije aravuga ati: "Nizera ubuhanuzi." Ibi ngibi yabivuze mu ijwi riranguruye. Nuko abantu aho ngaho bose bahise bakoma amashyi, ndetse profeti arangije araseka. Arangije aramubwira ati: "Mukobwa wanjye, nibyo ibyo utekereza nibyo, ndetse n'ibyo wizera nibyo. Imana iri kubona ukwizera kwawe, umugisha wawe uri mu nzira." Nuko umwe kuri umwe bose bagiye bakurikira uyu mugore Linda, batangira gutanga amafaranga, batangira gutanga ibyo kurya, ndetse batangira no gutanga ibintu by'agaciro bari bafite, ndetse bamwe na bamwe n'uduceri bari bafite twanyuma baradutanze, bizera yuko bari bubone ibitangaza. Nyuma y'amateraniro uyu mugore Grace yagiye mu biro bye, aho rero hari abasoranga n'abakobwa bagomba kumufasha kubara ya mafaranga ndetse no kubara buri kimwe cyose cyatanzwe mu rusengero. Nuko arangije yicara ku ntebe ye aseka, arangije yitonze aravuga ati: "Urakoze Mana, ndibuka igihe nta kintu na kimwe nagiraga, none ndeba." Nuko mu cyumweru cyakurikiyeho umugabo w'umukire cyane yinjiye muri rwa rusengero. Uyu mugabo yinjiye yambaye ikositimu nziza cyane, ndetse yambaye imikufi y'agaciro, ndetse yambaye inkweto zihenze cyane. Nuko igihe rero cyo gutura amaturo yarahagurutse, arangije yira imbere ahereza wa Prophet Grace envelope irimo amafaranga. Nuko Prophet Grace arangije arayifungura, arangije asangamo amafaranga agera kuri miliyoni 40 z'amanayira. Ibi ngibi yabivuze mu ijwi riranguruye cyane, miliyoni 40 z'amanayira. Nuko buri umwe wese aho ngaho yatangiye kuva mu mashyi. Prophet Grace yahise aseka cyane. Nuko arangije aravuga ati: "Ubu nibwo bwoko bw'abagabo nkeneye muri uru rusengero, ntabwo nkeneye abakene badafite icyo gutanga." Nuko buri umwe wese wari aho ngaho yaracecetse. Nuko arangije arabitegereza ari seriye cyane. Arangije aravuga ati: "Guhera uyu munsi abantu b'abakene bazajya bicara hari inyuma, abantu b'abakire nk'uyu mugabo nibo bazajya bicara hano hafi yanjye. Niba ushaka kwicara hano imbere, genda ujya gukora, reka kugira ubunebwe, noneho ngo nurangize kwicara ahangaha utegereje kubona ibitangaza." Abantu ahangaha bakomye amashyi, ariko bakoma amashyi nk'abatabishaka. Bamwe muri bo batangiye kureba hasi bagize ikimwaro. Ahangaha wa mugore Linda yaricaye aho ngaho acecetse, umutima we waruremereye cyane. Yari amaze gutanga buri kimwe cyose yari afite, ndetse abana be bari barimo bicwa n'inzara. Ntabwo ahangaha yarazi icyo kwizera. Nuko muri hashize icyumweru kimwe, Linda yaje kwinjira mu biro bya Prophet agiye kumubaza uko bimeze. Yabwiye Prophet buri kimwe cyose, amubwira uburyo mu rugo rwe bitameze neza, ndetse uburyo yategereje ko umugisha yamubwiye wamugeraho, ariko ukaba utaramugeraho. Nuko wa Prophet Grace arangije aramubaza
uri hano kugira ngo ukomplayininge? Arangije aravuga ati urashaka yuko umujinya w'Imana ukuzaho? Ugomba kwitonda cyangwa se ukabuza umugisha wawe kuza. Linda yahise ava aho ngaho, ariko ahava ari mu rujijo. Nuko uriya mugoroba Linda yari yicaye hanze mu kazu ke gatoya yabagamo. Aho ngaho yari ari kumwe n'umushuti we witwa Anita. Aha ngaha umwuka wari umeze neza, kirima imeze neza, ariko umutima we wari uremerewe cyane. Abana be barimo bicwa n'inzara, ndetse agakapu yari afite k'ibigori ndetse n'udufaranga yari afite yari amaze kubitanga. Nuko arangije abwira wa mushuti we Anita ati inshuti yanjye, ntangiye gutekereza Prophet Grace akomeza kutubwira ngo tujye dutanga, ariko situation turimo ntabwo iri guhinduka. Abana banjye bari kubaho nabi cyane. Ese ni ryari tuzategereza uyu mugisha ahora tubwira? Nuko Anita arangije ahita atangira kurakara. Ahangaha yasubije Linda amurakariye cyane. Arangije amubwira ati ntabwo wakagombye kuvuga gutyo. Urashaka yuko umujinya w'Imana ukugira impumyi? Ntabwo wakagombye kubaza Prophet ibibazo nk'ibyo ngibyo. Uriya ni umukozi w'Imana. Nuko arangije aramubaza ati ese nimba kuko ari umukozi w'Imana, ni gute yadusaba kumuha buri kimwe cyose ndetse tukamuha n'ibyo kurya twari dufite? Arangije aramubwira ati ese nuko wa mushuti we Anita arangije aramubwira ati birahagije, amuvugiramo, wowe urashaka kuzana umuvumo mu buzima bwawe. Prophet Grace arimo aratuyobora mu kwizera. Nimba umugisha wawe utaraza, bishobora kuba ari uko ukwizera kwawe kudahagije, kudakomeye. Ako kanya Linda yabaye nkaho abuze ikintu yamubwira. Arangije ava ngaho aragenda. Nuko arangije wa mushuti we Anita arangije aramubwira ati Anita witonde, ntugerageze guhagarika umugisha wawe. Nuko Linda aho ngaho yatangiye kugenda acecetse ubwo yari kugenda mu nzira. Ahangaha Linda yari afite umujinya mwinshi cyane, afite akababaro ndetse afite n'amayobera muri we. Yibazaga nimba ibi bintu abwiwe ari byo cyangwa se hari ibindi bintu batabasha kubona kuri uriya muprofete. Nuko icyumweru cyakurikiyeho Linda yahisemo kongera akajya ku rusengero akeka yuko byibuze aribona igitangaza. Nuko yinjiye muri rwa rusengero arangije yicara inyuma nk'uko Prophet Grace yari yabitegetse. Prophet arangije atangira agira ati uyu munsi ndashaka kwigisha ku bijyanye no kubaha. Arangije aravuga ati iyo wubashye umukozi w'Imana, imigisha iragukurikira, ariko iyo umusuzuguye, umuvumo utangira kugusanganira. Bamwe babaye nkaho batabyizeye, ariko abandi bahita bavuga bati amena. Nuko nyuma y'amasengesho Prophet Grace yahita agasubira mu biro bye yishimye cyane ndetse yumva anyuzwe. Arangije afungura urugi rw'ibiro bye, arangije yicara ku ntebe ye nziza nini cyane. Ahangaha yari yahawe iyindi sheke y'amafaranga agera kuri miliyoni 100 z'amanayira. Nuko arangije arayitegereza, arangije arahumeka, arangije aravuga ati urakoze Mana. Nuko arangije aravuga ati Nyagasani warakoze kunyobora muri iyi nzira. Ngiye mpora nibuka igihe ntari mfite ikintu na kimwe, nari narihebye, nari nshonje ndetse nta cyizere nari nifitiye, ariko ndeba ukuntu umeze. Warakoze Mana. Mana wampaye umugisha mu by'ukuri. Nuko mu gihe yari agiye gufungura iyi envelope, agiye kubona abona muri cya cyumba hajemo ibintu by'umwotsi bidasanzwe. Nuko yitonze yahindukije intebe, agiye kubona umugore ushaje cyane amwicaye iruhande, yambaye ibyenda by'umukara ndetse afite imisatsi y'umweru miremire. Amaso ye ahangaha yarimo yakamura urumuri. Nuko ako kanya wa Prophet Grace yahise ahaguruka afite ubwoba bwinshi cyane. Nuko arangije aramubwira ati mama ugeze ahangaha, urakoze kuza. Nuko wa mama arangije aramubaza ati ndakeka buri kimwe cyose kimeze neza. Nuko uyu Prophet arangije aramusubiza ati buri kimwe cyose kimeze neza. Nuko wa mugore aramubwira ati njyewe narinje kukuburira ndetse no kukwibutsa, igihe kiri hafi, hasigaye iminsi 2 yonyine gusa kugira ngo uze kwishyura icyo wasezeranije. Ugomba kuza ugatanga igitambo urubyaro rwawe, nko gutanga igitambo indi byara, agatangamo igitambo kuba adashobora kubasha kubyara. Nuko ahangaha Prophet Grace yahise atangira kugira ubwoba, ariko atangira kugerageza kwishyiramo akabaraga, atangira guseka bya nyirabureshwa. Nuko arangije nuko babwishyira aramubwira ati mama ntabwo nabyibagiwe,
nzabikora nk'uko nabisezeranyije. Wa mugore w'imyuka mibi arangije aramureba aramubwira ati byiza cyane, ntabwo ugomba gukerererwa, imyuka iragutegereje kandi ihora igutegereje. Arangije aramubwira ati wibuke izi mbaraga uhabwa ndetse n'ubutunzi uhabwa bikeneye igiciro. Nuko wa mugore ako kanya akivuga ayo magambo yahise abura ako kanya. Nuko Prophet Grace arangije arongera yicara ku ntebe n'ubwoba bwinshi cyane, umutima wahangaho uri gutera cyane. Arangije afata ku nda ye, ubwoba bwinshi cyane mu mubiri we ndetse no mu bwonko. Hashize iminsi ibiri Prophet Grace yariteguye, arangije ajya kureba wa mugore. Ahangaha ubwo yageraga kuri uyu mugore hari mu masaha ya saa sita z'ijoro. Iki cyumba bari barimo Prophet Grace ndetse n'uyu mugore cyari icyumba cy'umukara, icyo babonagamo ni amabuji gusa ari kwaka. Nuko wa mugore arangije arahaguruka, arangije atangira kuvuga amagambo adasanzwe. Grace ahangaha yari yicaye imbere ye afite ubwoba bwinshi cyane ari gutitira, afashe ku nda ye. Nuko wa mugore arangije aramubwira ati wahisemo iki gice? Ibi ngibi uyu mugore yabivuze ijwi rye riri kumungana aho ngaho muri icyo cyumba. Arangije aramubwira ati nyuma y'iri joro imbaraga zawe ziri bwiyongere cyane, ndetse isi yose iraza kukubaha ndetse iraza kukumenya, ariko ugomba kwibuka izi mbaraga zose zigomba igiciro, zisaba igiciro. Prophet Grace arangije atangira kurira, azunguza umutwe yikiriza. Nuko wa mugore w'imyuka mibi atangira imigenzo ye. Mu kanya gatoya uyu mugore yararangije ibyo yagombaga gukora. Prophet Grace yahise acika intege, arangije yikubita hasi. Ahangaha yumvaga muri we afite imbaraga nkeya ariko yari muzima. Nuko guhera uwo munsi uyu Prophet Grace buri kimwe cyose cyarahindutse. Urusengero rwe rwatangiye gukora buri cyumweru, hinjiragamo abantu benshi cyane. Urusengero ruragenda rurakura ruba runini cyane. Abantu bose babaga bari excited, abantu bose bakundaga kuva imihanda yose bakaza ku rusengero rwe kugira ngo baze kureba ibitangaza. Uyu mugore yatangiye kuba umuntu uzwi cyane nk'umuntu uhumura impumyi, utuma abantu babana n'ubumuga bagenda, utuma abantu barwaye bakira. Abantu bavaga mu mijyi yose itandukanye, abandi bakava kure bakaza mu rusengero rw'uyu mugore, baje kureba ibitangaza uyu mugore yakoraga. Ahangaha buri umwe wese yazaga afite ibintu byinshi cyane, bamwe bazaga bikoreye, abandi bafite iby'agaciro, abandi bafite amafaranga kugira ngo baze guha uno mugore. Nuko icyumweru cyakurikiyeho ahangaha ijwi rye ryabaga riremereye cyane, ubwo yabaga ari gusengera buri wese wari ubagora aho ngaho. Arangije aravuga ati uyu munsi ibitangaza bigiye gukoreka, impumyi zigomba kubona uyu munsi, abantu babana n'ubumuga bagomba kugenda, abarwayi bagomba gukira uyu munsi. Buri umwe wese wari uri aho ngaho atangira gukoma amashyi, abandi baravuga bati amena. Abana ahangaha bose batangiye kwizera ndetse batangira kwizera yuko bari bubone ibitangaza mu rusengero. Nuko Prophet Grace aratangira agenda areba buri umwe wese wari uri aho ngaho, agenda baramburaho ibiganza ndetse avuga amasengesho. Nuko umugabo umwe wari waje yicaye arangije arahaguruka atangira kugenda. Abantu bose bari aho ngaho bahita batungurwa, barahaguruka bakoma amashyi batamena. Uno mugore wundi wari uri hafi aho ngaho yari yaje ari impumyi, arangije afungura amaso arareba, atangira gusakuza ati ndabona, ati ndabona. Urusengero rwose rwahise rwumirwa aho ngaho, abantu batangira gukoma amashyi, batangira guhimbaza Imana, baravuga ati amena. Abantu batangira kuvuga bati izi ni imbaraga z'Imana. Ariko inyuma y'ibyo ngibyo byabaga aho ngaho, buri kimwe cyose cyari fake, buri kimwe cyose cyari planned. Nyuma y'uko amateraniro yarangiraga, Prophet Grace yinjiraga mu biro bye. Baba actors, abantu yabaga yateguye ngo bakine izo teatere zabaga ziri kubera mu rusengero aho ngaho, babaga bamutegereje bari aho ngaho. Abo ngabo babaga ari abantu yabaga yateguye, bazaga bigize impumyi, abandi bakigira abantu babana n'ubumuga. Nuko arangije arababwira ati mwakoze cyane, mwakoze neza, mwakoze akazi keza. Ibyo yabibabwiraga arimo abahereza amafaranga. Abantu bose bari hariya bizeye yuko ari bitangaza. Umwe muri ba acteurs yari yateguye arangije aramureba, areba no ku mafaranga aramuhaye. Nuko arangije aramubwira ati Prophet Grace, aya ntabwo ari amafaranga twasezeranye. Ako kanya Prophet Grace yahise arakara, isura irahinduka. Arangije amutunga urutoki n'uburakari bwinshi cyane. Arangije aramubwira ati nigute ushobora gutinyuka kumbaza ikibazo nk'icyo ngicyo? Wowe uzi uwo ndiwe? Njyewe ndi umukozi w'Imana kandi umukozi w'Imana ukomeye.
nuramuka uvuze ikintu icyo ari cyo cyose undwanya, umuvumo uzahita ugusanganira. Nuko wa mugabo John arangije atera intambwe asubira inyuma ndetse n'ubwoba bwinshi cyane. Arangije aramubwira ati Prophet Grace mbabarire. Arangije aramubwira ati rero nimuva aha ngaha mbere yuko mutera Imana uburakari. Nuko baba acteurs bahise bava aho ngaho bacecetse, ariko bamwe muri bo ntago bari bishimye. Bamwe batangiye kuvuga bati ntago tuzongera gukorana n'uyu muprofete, ariko abandi bagumye bacecetse ndetse bafite ubwoba. Nuko icyumweru kimwe ubwo Prophet Grace yari ahagaze imbere ya buri umwe wese muri rwa rusengero, amaso yari gukontorora buri umwe wese wari uri aho ngaho. Urusengero rwari rucecetse, buri umwe wese akeneye kumva amagambo ava mu kanwa k'uyu mugore. Arangije aravuga ati numva ufite ikibazo icyo ari cyo cyose kijyanye n'igitangaza, ngwino wegere umukozi w'Imana. Niyo waba ufite ikibazo kijyanye n'urugo rwawe, n'urushako rwawe, ikibazo kijyanye n'ubukene, ikibazo kijyanye no kutagira akazi, ibyo ari byo byose ibibazo ufite, ngwino wegere umukozi w'Imana. Nuko arangije aravuga ati ariko nimba uri muri bamwe bafite amafaranga ukaba udashobora kubasha gutura Imana, ntabwo uzagira amahoro. Umuvumo uraje gusanganire. Buri umwe wese wari uri aho ngaho yatangiye kuvuga ati amena. Aba bantu bari bamaze kwizera uno mugore, bizera yuko ari umukozi w'Imana, ariko bamwe muri bo ntago babyizeraga neza. Ntago bwari bwo bwa mbere uno mu Prophet Grace yaravuze amagambo nk'aya ngaya, ariko uyu munsi amagambo yari ari kuvuga yaracyaye ndetse yari yuzuyemo ubutegetsi bwinshi cyane. Target yari afite ahangaha, amagambo yari ari kuvuga yasaga nk'aho ari kubwira abantu bakize, abantu bafite amafaranga bari muri uru rusengero, ndetse we muri we yabashaga kubona yuko bari kumwumva ndetse bari kugenda bamwizera. Nuko nyuma y'amateraniro umugore witwa Suzana yaraje yinjira mu biro bya Prophet Grace. Uyu mugore Suzana yari umugore wari umaze igihe ashatse, ariko uko yagaragaraga nk'umugore ubabaye. Isura ye yari yuzuye agahinda ndetse nta cyizere ubona ko abifitiye. Nuko arangije yicara ku ntebe imbere ya Prophet Grace. Nuko Suzana arangije aratangira ati Prophet Grace, nkeneye ubufasha bwawe n'umugabo wanjye. Nuko arangije aramubwira ati umugabo wanjye dufitanye ibibazo. Uyu mugabo wanjye ntabwo duhuza neza, hari ikintu kitagenda hagati yanjye nawe. Nuko wa Prophet Grace atangira kwitwara nkaho amufitiye impuhwe, akeneye kumva ikibazo cye. Arangije amubwira ati mwana wanjye komeza umbwire niki kijya mbere. Nuko Suzana atangira kugira ubwoba. Arangije aramubwira ati Prophet Grace, mvugishije ukuri. Arangije aramubwira ati ubugabo bw'umugabo wanjye ni buto cyane, nta kintu na kimwe mbasha kumva, ntago abasha kunshimisha mu buriri. Nagerageje gukora buri kimwe cyose, ariko nta kintu cyagize gihinduka, ntago ugiye mbasha kugira ibyishimo. Muri ako kanya uyu Prophet Grace nta kintu yigeze avuga, ariko uyu mugore Suzana yatunguwe no kubona uyu Prophet Grace aseka. Nuko arangije aramubwira ati mwana wanjye, iki ni ikibazo kirisereye cyane, ariko ntugire ubwoba, ndaza kugufasha. Uzazane umugabo wawe umunzanire hano, ndashaka kuvugana nawe, njyewe nawe turi babiri. Imana izanyobora, izanyereka icyo ngomba kumukorera. Nuko Suzana aho ngaho yatangiye kugira icyizere. Nuko arangije aramubwira ati urakoze Prophet, ejo nzamuzana hano. Nuko umunsi wakurikiyeho, nuko Suzana yahise aza aho ngaho mu biro bya wa Prophet Grace, ndetse ari kumwe n'umugabo we David. Uyu mugabo yari umugabo ucecetse, ndetse umugabo ubona akinjira aha ngaha wabonaga yuko adatuje muri we, wabonaga yuko atishimiye kuba ari aha ngaha. Nuko Prophet Grace arangije arabakira ndetse abakirana urugwiro rwinshi. Nuko arangije abwira Suzana ati sohoka utegereze hanze, ndashaka kuvugana n'umugabo wawe turi babiri. Nuko ubwo bari basigaye mu biro bonyine, nuko Prophet Grace arangije afungura urugi, arangije yicara iruhande rwa mugabo David. Arangije aramwitegereza akanya gatoya cyane, nuko arangije araseka. Nuko arangije aramubwira ati umugore wawe yanganirije ibibazo mufitanye. Nuko arangije aramubwira ati ariko nkeneye gukora ubushakashatsi njyewe ku giti cyanjye mbere yuko nabafasha. David arangije asa nkaho agize urujijo, asa nkaho atari kumva neza ibyo umugore ari kumubwira.
arangije aramubwira ati ese urashaka gukora ubushakashatsi gute? Nuko wa muprofeti Grace arangije yegera uno mugabo David, arangije aramubwira ati nkeneye kukugerageza, nkeneye kugutestinga. Arangije aramubwira ati ibyo nabyo biri mu bijyanye na etape ziri spirituelle nkoresha kugira ngo mbashe gukiza abantu. Ntugire ubwoba, ibi ngibi biraza kuguma hagati yanjye nawe, kandi ibi ngibi ni ku nyungu z'urugo rwawe. Nuko David ahangaha ntabwo yabyemeye, yatangiye kubyanga, ariko hashize akanya gatoya David yaje kubyemera. Nuko Prophet Grace arangije yahise amufata aramukurura amujyana mu kindi cyumba cyari gifatanye n'ibi biro. Nuko wa mugore wa muprofeti arangije aryamana na wa mugabo David nkuko yari yabiteguye. Nuko ubwo ibyo byose byari birangiye, arangije yicara kuri ya ntebe ye mu biro bye, arangije araseka, aseka nk'umuntu wishimye cyane. Nuko arangije aramubwira ati umugore wawe ntabwo azi ibyo ari kuvuga. Arangije aramubwira ati umeze neza cyane mu buriri, nta nubwo ukwiriye kuba utigiye uri kumwe n'uriya mugore. Ako kanya David yahise isura yahise itangira guhinduka umutuku, ndetse aratungurwa. Nuko arangije aramubwira ati profeti ibyo ntibikiri kuvuga. Nuko arangije wa muprofeti arahaguruka aramwegera, arangije aramubwira ati guhera uyu munsi ubaye wanjye, umugore wawe ntabwo azongera kukubona na rimwe. Naramuka agerageje kuza akambaza impamvu uri kumwe nanjye cyangwa akabwira umuntu uwo ari we wese, nzakora ibishoboka byose kandi azabura. David ahangaha yabuze ikintu yasubiza uno mugore w'umuprofeti. Nuko hanze aho ngaho Suzana yarategereje, ndetse yihanganye ari hanze ategereje ko umugabo we yasohoka, atazi ibiri kujya mbere aho ngaho mu nzu nk'imbere. Nuko rero ubwo David yarasohotse, ahangaha David yagaragara nkaho afite ikibazo mu maso, ariko yanga kureba uno mugore we Suzana. Nuko Suzana arangije aramubaza ati ese yavuze ngo iki? Nuko ahangaha ntabwo David yigeze agira icyo amusubiza, ahubwo mu mutwe we hari harimo kugenda ibyo wa mugore w'umuprofeti yamaze kumubwira. Nuko rero hashize iminsi mikeya, uyu mugore Suzana yatangiye kubona umugabo we David atangiye guhinduka, atangira kubona imyitwarire yarahindutse. Yakundaga kuva mu rugo hakiri kare, ndetse akava mu rugo amubwira ngo agiye mu kazi, akaza kugaruka mu gicuku nijoro. Nuko umugoroba umwe uyu mugore Suzana yahisemo gukurikira umugabo we ngo arebe ahantu ari kujya. Byaramutunguye kubona umugabo ari kwinjira mu nzu ya wa muprofeti Grace. Akibibona umutima we wahise umusimbuka, umutima uratera, ubwoba buramwica cyane. Uyu mugore Suzana yari yarizeye uyu muprofeti, ndetse amwizera nk'umukozi w'Imana, amwizera nk'umuntu ukora ibitangaza akoresha imbaraga z'Imana. Ariko ahangaha yarabashije kubona yuko wa muprofeti yamugambaniye. Ahangaha Suzana ntabwo arafite icyo gukora. Yagerageje kuba yashyira hanze uyu muprofeti, ariko ubwoba bwabaye bwinshi cyane muri we. Prophet Grace iyo yabaga yakwitumye, amagambo yakubwiraga yabaga atyaye. Yarakubwiraga ati nugerageza kundwanya uzahura n'ibihano by'Imana. Nuko ibyumweru bikeya wa mugore Linda wari ufite abana batatu yisanze mu biro bya wa mugore w'umuprofeti Grace. Ahangaha noneho yagaragaraga nabi cyane, yari yambaye imyenda y'ubushwangi, imyenda icikaguritse, umusatsi warangiritse, isura yarangiritse. Nuko Linda arangije aratangira ati mami ndakwinginze mfasha, ibintu bimeze nabi mu rugo, abana banjye bamaze iminsi myinshi batabasha kurya, nta mafaranga mfite yo kwishyura inzu turi kubamo, ndetse nyiri inzu arashaka kunsohora mu nzu. Ndakwinginze profeti mfasha, warambwiye ngo nintanga ibyo mfite byose Imana izamfasha, ariko ibintu biri kugenda biba bibi cyane. Nuko Prophet Grace arangije asa nkaho asunitse intebe ye asubira inyuma, arangije aramwitegereza ndetse yikarumye. Arangije amubwira ati mukobwa wanjye, nahoze nkubwira yuko ukwizera kudafite ibikorwa ni ukwizera gupfuye. Ugomba gukora buri kimwe cyose ukiyitaho, Imana izagufasha, ariko nawe ubwawe uba ugomba gutanga ibitambo. Linda arangije yitegereza Prophet ariko asa nkaho aguye mu rujijo. Arangije amubwira ati mami nibyo ushatse kuvuga? Njyewe natanze buri kimwe cyose nari mfite, ese ni ikihe kintu nsigaranye nshobora gutangamo igitambo? Nuko wa muprofeti Grace arangije aramwitegereza, arangije aramwegera, arangije aramubwira ati ushobora kugurisha umwe mu bana bawe. N'umwanzuro ukomeye cyane.
ariko rimwe na rimwe igitambo kiba gikenewe kugira ngo umuntu abashe kubaho neza. Linda ahangaha amaso ye yahise yuzuramo agahinda ndetse agaragara nk'umuntu ugize shock muri we. Arangije aramubaza ati ngurishe umwana umwe mu bana banjye. Profeta arangije aramubwira ati yego, ibyo ngibyo yabimubwiye yikarumye cyane. Arangije aramubwira ati hari abantu benshi cyane bari gushaka abana kugira ngo babadobute, none bari abana bawe uko ari batatu ufite, buri umwe bashobora kugenda baguha miliyoni imwe y'amanayira. Ayo mafaranga yose ushobora gutangira ubuzima bwawe bukongera bukamera neza. Aho ngaho hashize akanya gatoya, Linda afite ubwoba nta kintu aravuga, ari gutitira. Nuko arangije asunika intebe y'inyuma gatoya. Linda arangije araseka, nuko arangije aramubwira ati mami, nimba ushobora kumpa miliyoni imwe y'amanayira ku mwana umwe w'umukobwa, ubwo noneho ugenda gurisha batatu bose. Kuva aho papa wabo yapfiriye nta kintu na kimwe nigeze mbasha kwikorera kubera bo. Bafata ubatware miliyoni 3 z'amanayira, ni amafaranga ahagije kugira ngo ngiye mbashe gutangira ubuzima bwanjye. Ahangaha uyu muprofete ibi bintu uyu mugore Linda yaramubwiye byahise bimutera ubwoba. Ntabwo yari yiteguye kumva amagambo nk'aya ngaya ava mu kanwa k'uyu mugore. Nuko arangije aramubaza ati urashaka kugurisha abana bawe b'abakobwa uko ari batatu? Linda arangije aramubwira ati yego, ndashaka kubagurisha, ntabwo ugiye nabasha kubatunga. Arangije aramubwira ati mami, ndakwinginze bafata ubatware umpa amafaranga. Muri ako kanya wa Prophet Grace yaracecetse. Ahangaha yaratunguwe n'amagambo yari yumvise uyu mugore Linda yaramubwiye. Nuko wa Prophet arangije aramubwira ati okay, nta kibazo, uzabazane ejo mu gitondo. Nuko igihe Linda yari avuye aho ngaho mu biro by'uyu mugore umuprofete, nuko wa Prophet arangije yicara ku ntebe, arangije azunguza umutwe, arangije aravuga ati ese nuwe bwoko bw'umubyeyi nk'uyu nguyu? Arangije aravuga ati nabonye abantu benshi cyane bataye icyizere, ariko uyu nguyu we ararenze, uyu nguyu arantunguye. Arangije aravuga ati ubukene ni icyorezo kibi cyane. Nuko mu gitondo cyakurikiyeho Linda yazanye bakobwa uko ari batatu. Arangije ahagarara hanze y'ibiro bya mugore umuprofete Grace. Nuko wa mugore arangije arabwira ati nimunkurikire. Nuko bakinjira bakigera aho ngaho mu imbere, basanze harimo abagabo ndetse n'abagore bafasha uyu mugore umuprofete Grace, bari kubara amafaranga menshi cyane. Nuko ubwo Linda yinjiraga aho ngaho, nuko wa muprofete arangije aramwitegereza. Arangije amubaza ati uriteguye? Linda arangije aramusubiza ati yego mami, nditeguye. Arangije amubwira ati ahubwo mpa amafaranga yanjye miliyoni 3 nigendere. Nuko Prophet Grace arangije abwira umwe muri abo bagabo bari aho ngaho, afata abana uko ari batatu, arabafata bajyana mu kindi cyumba. Abana binjiye mu cyumba bamagara mama wabo barira, ariko Linda ntago yigeze anakebuka ngo abarebe, ahubwo yagumye aho ngaho kuri ya ntebe arimo abaza amafaranga, abaririza ngo amafaranga ari hehe. Nuko Prophet Grace arangije afungura akabati, nuko arangije amuha akabandari k'amafaranga. Nuko Linda ubwo yari kubarana amafaranga, intoki ze zari zimo zititira cyane. Nuko arangije aramwitegereza, arangije abaza wa mugore ati ibihumbi 500 by'amanayira byonyine. Ahangaha bimubajije atabyizeye, arangije amubaza ati ese asigaye ari hehe? Wa muprofeti arangije amubwira ati ayo niyo ukwiriye, niyo ngomba kuguha. Arangije aramubwira ati wagombye kunshimira, yaba utamfite nta kintu na kimwe wagombye kugufita aka kanya. Linda ahangaha yahise atungurwa, arangije aramubwira ati warambeshye, wewe wanyemereye miliyoni 3 z'amanayira, niba ushobora kuntwara abakobwa banjye uko ari batatu warangiza ukambuta udufaranga tungana gutya? Nuko Prophet Grace arangije afata intebe asa nkaho yisubiza inyuma mu ijwi ry'uburakari bwinshi cyane. Arangije aramubwira ati Linda witonde, Linda urashaka gutera umuvumo famiye yawe ndetse nawe ubwawe. Ariko Linda ahangaha nta kintu na kimwe yarafitiye ubwoba. Arangije aramubwira ati ngewe nzabwira buri umwe wese icyo uri cyo. Atangira kuvuga cyane avuga ati nzabwira isi yose icyo uri cyo, nzababwira buri kimwe cyose uri gukora ahangaha. Nuko Linda arangije ahaguruka aho ngaho n'umujinya mwinshi cyane, arasohoka ahaguruka afite twa dufaranga bari bamaze kumuha. Ubwo rero yari ari kumanuka agenda ku muhanda, ahangaha mu bwonko bwe hari harimo ukwicuza kwinshi cyane ndetse n'uburakari. Yatangiye gutekereza abana bamaze kugurisha ndetse akabagurisha udufaranga dukeya cyane.
ndetse atekereza uburyo abana be babatwaye atazi naho babajyanye. Muri ako kanya ari kwambuka umuhanda, imodoka yaturutse haruguru iri kwirukanka cyane. Linda yahise ahagarara aho ngaho mu muhanda mo hagati ananirwa kugenda, nuko imodoka yahise imukubita. Muri ako kanya Linda yahise yikubita hasi, yahise apfira aho ngaho. Linda amafaranga yari afite mu ntoki yahise anyanyagira aho ngaho mu muhanda. Aho ngaho rero tugarutse mu nzu uyu Prophet Grace yabagamo, ubuzima bwari bukomeje nta kibazo, byasaga nkaho nta cyabaye. Wa mugabo wa Suzana ahangaha noneho yarahindutse umukunzi w'uyu mugore w'uyu Prophet Grace. Bararyamanaga, agakora imirimo yose, akamukorera imirimo yose ashaka. Yaramutekeraga, agahanagura buri kimwe cyose cyo mu nzu ye, ndetse akafura imyenda y'uyu mugore w'umuprofete, ndetse akamufura n'imyenda y'imbere, iyi myenda y'imbere abagore bakoresha. Uyu Prophet Grace yari yamaze gufata ubwonko bwe, amukontorora buri kimwe cyose. Yamuhaga amawoda akamutegeka, ndetse iyo atamwubahaga yaramukubitaga. Nuko mu gitondo kimwe arangije itegereza wa mugabo David, arangije amubwira ati David, arangije amubwira ati ndashaka yuko uhanagura inkweto zanjye ndetse ukankorera icyayi, kandi gira vuba, ntabwo jyewe nkeneye ubwo bunebwe bwawe. Nuko David arangije amusubiza ati yego mama. Ibyo ngibyo David yabivugaga yirukanka ajya gukora ibyo bamubwiye ngo akore. Ahangaha David yarasuzugurwaga, ariko nta buryo yari afite bwo kubicika. Nuko bamwe mu basengeraga muri rwa rusengero batangiye kujya babona ko uyu mugabo David akunda kuba ari ku nzu, ari mu rugo rwa mugore wa Prophet Grace. Bakundaga kumubona buri gihe ari aho ngaho arimo akubura, arimo akata ibyatsi, ariko nta muntu n'umwe wabashaga kubaza impamvu abaho ngaho muri urwo rugo. Nuko icyumweru kimwe wa Prophet Grace ubwo yari arimo yigisha mu rusengero, atangiye kuvuga n'ijwi riri hejuru cyane ndetse ryuzuye gutegeka. Buri umwe wese ari aho ngaho yari ari kumureba ategereje kumva ibiva mu kanwa ke. Nuko arangije arabitegereza, ndetse ari seriye cyane, aravuga ati ndabizi bamwe muri mwebwe mwatewe n'umudayimoni wo kugenda muvugavuga, muri kugenda mumvugavuga, mwicara mu ngo zanyu, mwarangiza mugatangira kuvugavuga umukozi w'Imana. Murakeka yuko ayo magambo yanyu ashobora kumpagarika? Ntabwo bizigera bibaho. Njyewe nzakomeza gukora umurimo wa data. Ibyo mwavuga byose. Bamwe mu bari aho ngaho batangiye guhindura ibyicaro, abandi batangira gusa nkaho bakozwe n'isoni. Arangije arababwira ati bamwe muri mwebwe mugenda muvuga ngo nta mugabo ngira, ngo ndetse ngo nta bana ngira. Nuko arangije asa nkaho ahagarika kuvuga, arasekamo gakeya. Arangije arababwira ati mwabana umwe, mwibagiwe ikintu kimwe, njyewe ndi umukobwa w'Imana, ndi umukobwa w'ushobora byose. Njyewe ntabwo ndi kimwe namwe, njyewe ndi umuntu ukomeye cyane mu mwuka, ndetse ndi umuntu uteye ubwoba. Niyo mpamvu mubona Imana impa imbaraga. Njyewe ntabwo nkeneye umugabo cyangwa ngo nkeneye abana, ntabwo nigeze na rimwe ndyamana n'umugabo mu buzima bwanjye. Niyo mpamvu Imana yankoresheje ikampa imbaraga ziremereye cyane. Nuko buri umwe wese ari aho ngaho yahise akoma mu mashyi, ndetse baravuga bati amena. Abantu bari aho ngaho bose bahise batangira kuba excited, batangira kwishima cyane. Nuko Prophet arangije azamura ukuboko, arababwira ati muceceke. Arangije arababwira ati ndashaka kubaburira, bamwe muri mwebwe bakunda gutura utuntu dutoya, utuntu duto cyane, mukadutura Imana, mugatanga udufaranga dukeya cyane, nkaho muri gufasha Imana, muri kugirira impuhwe Imana. Reka njye mbabwire, ntimugire ubwoba, abadayimoni baraje babasure muri iyi minsi mikeya. Ntabwo mwakagombye gusuzugura Imana. Nuko buri umwe wari aho ngaho yaracecetse. Nuko arangije arahindukira, yitegereza umugore wari wicaye aho ngaho hafi. Arangije abatunga urutoki abo bagore bari bicaye aho ngaho. Arangije arababwira ati mwabagore mwe mufite abashuga daddy, sibyo? Aba bashuga daddy mufite babaha amamiliyoni n'amamiliyoni y'amanayira, ariko aho kugira ngo muzane ayo mafaranga mu nzu y'Imana, niki mukora? Mujya kugura imyenda, mukajya kugura ibyo kurya, mukajya kugura ibintu byiza by'agaciro ndetse n'ikufi, mugapfusha ubusa ayo mafaranga uko mubishatse, mukibagirwa Imana yabahaye ubuzima, mugatuma muhura n'abo bagabo. Nuko abagore muri bamwe bari baraho ngaho batangiye kureba hasi, bakajya birinda kurebana n'uyu mugore w'umuprofete. Arangije arababwira ati Imana iri kubareba. Arangije arababwira ati nimba mushaka kuramba mukabaho,
muzane amafaranga muyahimana, ntimuzigere mugira ubugugu bwo guhimana. Ushobora kugura buri kimwe cyose ushaka, ariko Imana iramutse ihisemo kujyana ubuzima bwawe, nta kintu na kimwe gishobora kuyibuza. Aya magambo uko yavugaga yagendaga komongana mu bikuta by'urusengero. Aya magambo yahitaga atuma buri wese uri aho ngaho aceceka, bagatangira kugira ubwoba mu mitima yabo. Arangije arababwira ati ndi hano kugira ngo mbayobore mu nzira y'imigisha y'Imana, ariko nimba mutabasha kunyumva, muri gufungura imiryango y'amadayimoni kugira ngo yinjire mu buzima bwanyu. Bana banjye, nimwitemo mukoresheje ubwenge bwanyu, mwubaha umukozi w'Imana. Ako kanya buri wese ari aho ngaho yakomye amashyi, barangije baravuga bati amena. Bamwe mu bari bari aho ngaho bahitaga bahaguruka ndetse bakubika umutwe, basa nkaho bahaye icyubahiro amagambo y'umugore. Nuko wa muprofeti arangije ahita aseka. Ahangaha yabaga yishimiye yuko yongeye agatsindira imitima y'aba bantu ndetse atsindiye imifuka yabo. Nuko aho hanze nyuma y'urusengero, wa mugore Suzana yarategereje wa muprofete, yarahagaze hanze aho ngaho nyuma y'urusengero. Uyu mugore yari afite amayobera menshi cyane ndetse yari afite ubwoba. Kuva aho yabwira ikibazo cye uyu mugore w'uyu muprofete, umugabo we yamucitseho asigaye aba mu rugo rw'uyu muprofete. Ahangaha yari yabuze ikintu yakora, yashakaga kumubaza ikijya mbere. Umugabo we yari yaragizwe umukozi, yakoraga buri kimwe cyose mu rugo rw'uyu mugore w'umuprofete. Suzana ahangaha ntabwo yari agifite imbaraga zo kwihanganira ibi bintu. Nuko ubwo yakomangaga urugi, umwe mu bakozi b'uyu mugore uyu muprofete yarakinguye. Suzana arangije yinjira mu biro bya muprofete. Ahangaha yinjiye umutima we uri gutera cyane. Nuko Prophet Grace yari yicaye imbere ye, yicaye mu ntebe nziza nini cyane. Ahangaha yaramurebye, isura ye yari yikarumye cyane, ariko amaso ye yari acyaye cyane. Nuko arangije aramubaza, Suzana urashaka iki ahangaha? Nuko ahangaha Prophet yabajije Suzana, ako kanya ataranagira n'ikintu na kimwe amubaza. Suzana ahangaha amaso yatangiye kuzengama amarira. Nuko arangije aramubwira ati Prophet, ndakwinginze mbabarira undekere umugabo, ngenda ndashaka umugabo wanjye agaruke mu rugo. Uyu ni umugabo wanjye, ntabwo ari umukozi wawe. Ndakwinginze, ndi kubaho nabi. Kuba ntafite umugabo wanjye mu rugo ndi kubaho nabi. Nuko ubwo uyu mugore yavugaga aya magambo, Prophet Grace yatangiye kugenda ahinduka isura. Noneho ya sura ye yasaga nkaho yikarumye, yatangiye no kuza mu burakari. Arangije aramubaza ati niki kikumara ubwo bwo kuza hano warangiza ukanantegeka icyo ngomba gukora? Ese usa umuntu muri kuvugana? Njyewe ndi umukozi ushobora byose, urashaka guteza umuvumo mu buzima bwawe? Ibi ngibi yabimubwiye akubita ikiganza ku meza ndetse n'uburakari bwinshi cyane. Suzana ahangaha yabuze ikintu yakora, ariko arakomeza aguma ku ijambo rye. Arangije amubwira ati Prophet, ndabizi ndakubaha, ariko ntabwo nshobora kwihangana gukomeza kubaho gutya. Ndakwinginze ndekere umugabo wanjye aze. Nuramuka utabikoze, ndabwira buri wese uko kuryamana n'umugabo wanjye. Ako kanya kivuga ayo magambo, ibiro byose aho bari bicaye aho ngaho buri wese ahise aceceka. Ahangaha Prophet Grace amaso ye yatangiye guhinduka umutuku, aramwitegereza cyane n'uburakari bwinshi. Ahangaha Suzana yahise atekereza yuko ateye ibuye ku karere, niko bajya babivuga. Yahise atekereza ko yarenze imipaka. Ariko Prophet Grace arangije asa nk'usunika intebe ye asubira inyuma. Arangije asa nk'usekamo, ariko aseka yanseko iri low. Arangije aramubwira ati Suzana, urakuze, ariko reka nkubaze ikintu. Ubu ntabwo urarambirwa no gukomeza gusafaringa, gukomeza kubaho mu buzima nk'ubwo ngubwo bw'akababaro? Reba imyaka ufite, nta n'umwana ufite, nta n'umwana n'umwe ufite wakwita umwana wawe. Nta utunzi, nta byishimo. Ubu none uri gutekereza yuko uyu mugabo David azaguha ibyishimo? Uriya mugabo w'umukene nta kintu na kimwe ashobora kukumarira. Uriya mugabo w'umukene utabasha no kwifasha, niko tutekereza yuko hari ikintu yahindura mu buzima bwawe? Yaragusize wenyine. Byibaze nawe. Suzana ahangaha yahise aceceka buri cyo kuvuga, yitegereza uyu muprofete. Ntabwo yari yiteguye kumva aya magambo. Wa muprofete arangije amubwira ati nyumva neza, urimo urata umwanya wawe kuri uriya mugabo. Mureka genda ushaka umugabo ufite amafaranga, ushaka umuntu ushobora kugukunda
akakubaha ndetse akaguha ubuzima ukwiriye, ni ukubera icyo ukomeza kwihoma ku muntu ukuzanira ububabare? Suzana arangije ahanagura amarira mu maso, arangije yitegereza wa muprofete, arangije aramubwira ati ibintu uri kuvuga nibyo. Aya magambo uyu muprofete yamubwiye yatumye uyu mugore Suzana atangira gutekereza. Arangije muri we atangira kuvuga ati ushobora kuba uri mukuri. Arangije muri we atangira kwibaza ati ariko se wa mugani, ni uko gishobora gukomeza kwihatiriza ku muntu unzanira buri gihe ibibazo utuma mbabara? Ko wa muprofete arangije asa nk'usunika intebe yegera uyu mugore Suzana, arangije avuga ati ntega amatwi mwana wanjye, ngiye ibyo ndi kukubwira ni ibintu bishobora guhindura ubuzima bwawe, ni ibintu byiza kuri wowe. Arangije amubwira ati wowe rekana na DVD, tangira ubuzima bwawe kubera yuko ngukunda kandi nkaba nkwitaho, ufata ibi ngibi. Nuko arangije afungura akabati, amuhereza amafaranga, amuha miliyoni imwe yose y'amanayira. Arangije amubwira ati koresha n'amafaranga kugira ngo utangire ubuzima bwawe bushyashya. Suzana akibona ayo mafaranga yahise atungurwa. Uyu mugore Suzana mu buzima bwe yari tarigera na rimwe abona amafaranga angana gutya mu ntoki ze. Yafashe amafaranga arimo atitira intoki, amarira ari gushoka menshi cyane mu maso. Arangije amubwira ati Profete, urakoze cyane, Imana iguha umugisha. Aca bugufi aramushimira. Nuko wa muprofete arangije araseka, ariko amaso ye yagaragaraga nkaho hari ikintu cy'umwijima ari gutegura. Nuko wa muprofete arangije abwira uyu mugore Suzana ati genda amahoro mwana wanjye. Arangije aramubwira ati wibuke ntuzigere urwanya ubushake bw'Imana. Nuko Suzana yavuye aho ngaho muri ibyo biro yishimye afite amafaranga. Ubwo rero yari ari kugenda agiye kugera mu rugo, yari afite amafaranga mu gikapu cye, amafaranga menshi cyane, miliyoni imwe y'amanayira. Arimo atekereza uburyo agiye gutangira ubuzima bwe kubera ko yari abonye igishoro. Atangira kwivugisha ati aya ni amahirwe yo kongera nkatangira ubuzima bwanjye neza, nkubaka ubuzima bwanjye. Ibi byose yabivugaga ari guseka. Nibwo bwa mbere afashe amafaranga angana gutya mu ntoki ze. Ubwo rero yari agiye kugera mu rugo, abagabo babiri bahise bavumbuka basa nkaho baje mu gicucu. Arangije abona ibicucu agiye kumva yumva bamufashe. Umwe muri bo yahise akuramo icyuma. Abagabo bari bambaye amamasike mu maso, ntabwo bashaka kumenya abagabo ni bande. Barangije bafata aya mafaranga barayamwambura. Arangije arababwira ati no, mwibikora, aya mafaranga niyo yonyine mfite. Yararize agerageza kubasaba imbabazi, ariko abo bagabo ntabwo bigize babyumva. Bamwambuye igikapu cye kirimo amafaranga, barangije baramusunika ku ruhande aragwa, barigendera. Suzana yahise yicara aho ngaho ku muhanda, atangira kurira, atangira gusakuza, atangira guhamagara ati ntagira umuntu umfasha. Ariko uyu muhanda warucecetse, nta muntu n'umwe wari uraho hafi wo kumufasha. Uyu mugore yicaye aha ku muhanda ararira cyane. Uyu mugore ntabwo yari azi yuko wa muprofete Grace yari yohereje abagabo ngo bamukurikire bamwamburiye amafaranga. Uyu mugore ntabwo ashaka kumuha amafaranga, ahubwo yashatse abagabo baragenda barayamwambura, ariko ntabwo ashaka kumenya yuko ibi bintu byagizwemo uruhare n'umuprofete. Uyu mugore yaketse yuko ari abantu bandi baje bakamwambura amafaranga. Aho ngaho ku rusengero aho wa muprofete yabaga, uyu muprofete Grace yabaga yicaye mu biro bye, yicaye ari guseka yishimye nkaho nta cyabaye. Nuko arangije arivugisha ngo uyu mugore agomba kwiga uburyo agomba kunyubaha. Arangije aravuga ati nta muntu n'umwe ushobora kugerageza umukozi w'Imana. Nuko Suzana rero yavuye aho ngaho ku muhanda ajya mu nzu ye, nta kintu na kimwe afite. Ko arangije yicara ku buriri bwe, nubona amarira menshi cyane. Ahangaha yarayataye icyizere, ntabwo yiyumvishaga uburyo ubuzima bwe ikintu agerageje cyose kiri kumuva mu ntoki. Nuko arangije afata telefone ye agira ngo byibuze ahamagare Profete yumve yuko yamuhumuriza cyangwa yamukafatinga. N'amarira menshi arangije ahamagara wa muprofete. Nuko arangije amubwira ati mami, ni njyewe Suzana. Nuko wa muprofete arangije amubaza ati byagenze bite Suzana, niki? Ahangaha uyu muprofete yamubajije yarakaye n'uburakari bwinshi. Nuko wa mugore Suzana aramubwira ati amafaranga wampaye yagiye, bayatwaye. Suzana ararira aramubwira ati banyibye, bayatwaye buri kimwe cyose, ntabwo mfite icyo gukora. Nuko ahangaha Prophet Grace yahise aceceka akanya gatoya,
arangira amubwira ati arangira amubwira ati iki ni ikibazo gikomeye cyane, ariko ugira ubwoba, Imana iba ifite imipango buri gihe ku bana bayo, mfite igisubizo. Nuko ako kanya Suzana yahise ahanagura amarira yihuse cyane, arangira amubaza ati Porofete nakora iki, mbabarira umbwire icyo nakora. Arangije amubwira ati hari umugabo ufite amafaranga cyane w'umukire nzi, uyu mugabo arashaka umugore kandi umugore mwiza, ndakeka ushobora kuba umugore mwiza wamubera kandi yagukunda, ni umukire kandi ndabizi neza yakwitaho. Nuko muri ako kanya Suzana yahise yishima, umutima we wuzura ibyishimo. Arangije amubaza ati mami ibyo bintu uri kuvuga nibyo, uri seriye? Nuko arangije amubwira ati mukozi w'Imana urakoze cyane, ndishimye cyane, ni byiza kukugira. Arangije amubwira ati mbabarira umbwire ni ryari nshobora guhura nawe. Nuko wa muporofeti arangije amubwira ati mu masaha 2 araza kuza kukureba mu rugo iwawe, wowe itegure kandi nizere ko uri buze kubusa neza. Nuko wa mugore Suzana yahise akupa telefone, atangira kwitegura, atangira koga, atangira kwifata neza, atangira kwambara ikanzu nziza, ashyiraho makiyaje, atunganya imisatsi. Ahangaha yari afite ibyishimo byinshi cyane mu buzima atigeze agira. Nuko hashize amasaha agera kuri 3 n'igice gutyo, wa muprofete Grace arangije ahamagara wa mugabo wa Suzana David. Uyu mugabo David yari ari ku rusengero arimo akora imirimo yari yamutegetse. Nuko arangije aramuhamagara ari seriye cyane, aramubwira ati David hari ikintu ushaka kukubwira kandi ikintu cyo kukubwira kirababaje. Nuko David arangije aramubaza ati niba iki sheri ushaka kukumbwira? Arangije amubwira ati umugore wawe Suzana ari kuguca inyuma, aka kanya mu rugo iwawe ari kumwe n'undi mugabo, njye nabibonye mwerekwa, ntago nashaka kubikubwira ariko ngomba kubikubwira. Nuko muri ako kanya David isura yahise itangira guhinduka umutuku, atangira kugira uburakari bwinshi cyane. Arangije aramubaza ati uvuze ngo iki? Suzana ari kumwe n'undi mugabo? Nuko wa muprofeti arangije amubwira ati yego, ugomba kugira icyo ukora kandi wihuse. Atavuze ijambo na rimwe, David yahise afata igikapu, arangije ashyira mu mugongo, arangije ariruka nkajya mu rugo. Umutima wahangaha wari uri kubira uburakari bwinshi cyane. Nuko akigera ahandi kuri ya nzu ya Suzana, wa mugabo w'umukire yari yamaze kuhagera. Uyu mugabo yari muremure cyane, yambaye neza, ndetse ubona ko ari umugabo w'umusirimu. Nuko barangije bicara aho ngaho muri salo bari kuganira. Ahangaha Suzana yarishimye cyane, yumva ari amahirwe, yumva ko ubungubu yarabonye amahirwe yo gutangira ubuzima bwe. Ubwo rero bari barimo baganira aho ngaho, David yahise agera aho ngaho kuri rwa rugo, arebeye mu idirishya abona wa mugabo yicaranye n'umugore we muri salo, baraseka bafitanye urugwiro rwinshi cyane. Uyu mugabo yahise yinjira n'uburakari bwinshi. Suzana ahita ahaguruka n'ubwoba bwinshi cyane, arangije amubwira ati David ndashaka kugusobanurira, ndashaka kukubwira buri kimwe cyose. Ariko yatangiye kumubwira ayo magambo, ntabwo David yigeze atuma uno mugore hari ikintu na kimwe amusobanurira, nta jambo na rimwe ababwiye. David yahise akuramo imbunda, arangije ahita arasa wa mugabo, arangije atunga imbunda umugore we Suzana, nawe aramurasa mu mutwe. Bose uko ari babiri bahise baryama aho ngaho barapfa. David yahise ajugunye imbunda aho ngaho, arangije ahita agenda yiruka asubira ku rusengero. Nuko arangije yahise yinjira mu biro bya muprofeti Grace, ari kubira ibyunzwe ndetse ari gutitira. Nuko arangije abwira profeti ati profeti nabikoze, nabirangije, nabishe uko ari babiri. Nuko wa muprofeti Grace arangije araseka, arangije amubwira ati wakoze neza cyane, wakoze ibintu byiza cyane, ntugire umuntu n'umubwira ibyabaye, genda ujye mu nzu none uruhuke, Imana iri kumwe nawe, humura. Nuko David yahise ava aho ngaho, arangije agenda ajya mu nzu, atabizi neza yuko yaraguye mu mutego wa profeti Grace. Nuko wa muprofeti Grace arangije yicara mu ntebe ye, arangije atangira guseka, arangije aravuga ati buri kimwe cyose kiri kugenda nkuko nagiteguye. Yicaye akanya gatoya arimo akubita intoki ze ku meza, arimo asekamo inseko y'ibyishimo. Nuko arangije afata telefone ahamagara polisi. Arangije avuga ati hello officer, ibi ngibi yabivuze ijwi rye ryikarumye. Aravuga ati hano hari icyaha gikomeye cyane, umugabo witwa David yaje hano iwanjye kwicuza, yicuza ko yishe umugore we ndetse n'umugabo bari kumwe mu nzu iwe.
nimuze hano ku rusengero mwihuse kuko uyu mugabo aracyari hano. Nuko mu minota mike cyane polisi yari igeze aho ngaho ku rusengero, bahise basanga David yicaye ahantu mu nguni ari gutitira, ari kubiryunzwe, arimo arira yicuza, ntago yarimo yumvisha uburyo yakoze ibi bintu. Ako kanya abapolisi bahise bafata uyu mugabo David, barangije bamushyiramo amapingu, baramutwara bamujyana kuri polisi. Ubwo bari kujyana n'uwo mugabo, uyu mugabo David yagiye asakuza. Uyu mugabo yagiye avuga ati ntabwo yari amakosa yanjye, Prophet Grace niwe wambwiye ngo ngende mbikore, yarambwiye ngo Suzana ari kunca inyuma, buriya mugore niwe wabiteye. Nuko abapolisi barangije bareba uno mugabo ariko bakumva bafite amayobera, barangije baramubwira bati ibintu uri kuvuga ni ibiki? Ni gute umuprofete nk'uriya ashobora kukubwira ngo ujye kwica umuntu? Uyu mugabo arangije arababwira ati yambwiye ngo ni plani z'Imana. David arangije arababwira ati yambeshye, yangushije mu mutego. Nuko ubwo bari bageze kuri polisi, nuko David baramufashe bamufungirana mu kazu. Polisi itangira kumuhata ibibazo, ariko ibyo uyu mugabo David yavugaga byari bigoye kubyizera. Ntabwo babashaga kumva uburyo umuntu w'umukozi w'Imana nka Prophet Grace wari uzwi ko akora ibitangaza ashobora gutegeka umuntu ngo agende ajye kwica undi muntu. Aya makuru y'uko uno mugabo yishe umugore we ndetse n'umugabo bari kumwe yakomeje gucicikana ahantu hose. Abakozi ndetse n'abakristo b'urusengero rw'uyu mugore rw'uyu Prophet Grace batunguwe no kumva ibyo uyu mugabo David yari yakoze, ariko nta muntu n'umwe wigize wizera ibyo uyu mugabo yavugaga. Bamwe muri bo baravugaga bati David ashobora kuba yatewe n'amashitani, akaba yatewe n'imyuka mibi. Prophet Grace ntabwo ashobora kujya mu bintu nk'ibyo ngibyo, uriya ni umukozi w'Imana. Nuko nyuma y'ibyo byose Prophet Grace yakomeje akazi ke nkaho nta kintu cyabaye, akomeza kwigisha abantu, abigisha kubabarira ndetse abigisha kubaha Imana ndetse no kuyumvira. Nuko David rero yabashije gushinjwa icyaha cyo kwica ndetse bamujyana mu rukiko. Nuko igihe rero yari mu rukiko yagerageje gusobanura buri kimwe cyose uko byagenze, yabwiye umucamanza ndetse n'umushinjacyaha buri kimwe cyose uko cyagenze, ababwira uburyo Prophet Grace yamuhamagaye akamujyana mu biro bye, agatangira kumubeshya ko umugore ari kumuca inyuma ndetse akamuhereza mu rugo kugira ngo ajye kubica. Arangije ababwira ati Prophet Grace yarankoresheje, njyewe ibinyoma bye byangiza impumyi. Ariko umushinjacyaha yahise azunguza umutwe, arangije amubwira ati David, nta kimenyetso cy'ibintu uri kuvuga turi kubona. Arangije amubwira ati Prophet Grace ni umuntu w'umuyobozi kandi wubashywe hano muri community, ni gute ashobora gukora ibintu nk'ibyo ngibyo? Nuko David arangije amubwira ati ntabwo nzi impamvu. Arangije David arasakuza aravuga ati ariko yarabikoze, yatumye nica umugore wanjye. Nuko uyu mushinjacyaha yirengagije amarira y'uyu mugabo ndetse n'ibyo ari kumubwira. Urukiko rwabonye ko nta gihamya na kimwe gihari cyo kuba baha agaciro ibyo ari kuvuga. Abantu bose barimo batanga ubuhamya aho ngaho bari bavuye ku rusengero, bose bavugaga ko uyu Prophet Grace adashobora gukora ibintu nk'ibyo ngibyo. Bari ku ruhande rwa muprofete, bavuga bati uyu muprofete ni umuprofete mwiza cyane, ni umukozi w'Imana, ntabwo ashobora gukora ikintu kibi nk'icyo ngicyo. Nuko rero byarangiye uyu mugabo David urukiko rumuhanishije igifungo cya burundu. Nuko ubwo yavaga aho ngaho mu rukiko bamaze kumushyiramo amapingu bamujyanye kuri gereza, yarashakuje cyane. Arangije aravuga ati uyu mugore ntabwo ari icyo mukeka ko ari cyo, uyu mugore ni inyamaswa, uyu mugore ni shitani, uyu mugore ni dayimoni, arimo arabeshya buri umwe wese. Ariko nta muntu n'umwe wabashije kumva uno mugabo David. Aho ngaho ubwo uyu mugabo yari ari gusakuza ataka, wa Prophet Grace yari yicaye aho ngaho mu rukiko, nawe arimo areba David uburyo bari kumujyana muri gereza, ubuzima bwe bwose agiye kumara muri gereza. Uyu mugore kuko yari inyamaswa, yari shitani. Nuko nyuma y'ibyo byose Prophet Grace yagarutse mu rusengero rwe afite confidence nyinshi cyane, afite confidence zirenze izo yari afite. Nuko atangira kwigisha abantu bose bari aho ngaho ububi bwo kutumvira ndetse n'ingaruka z'uburakari.
arababwira ati reka ibi ngibi byabaye bibe isomo kuri mwebwe mwese. Ibyo byose yabivuze icyumweru kimwe ari nimugoroba. Arangije aravuga ati amadayimoni aba bashakisha aho muri hose kugira ngo arangize imiryango yanyu, asenye imiryango yanyu. Mugomba kuguma muri hafi y'Imana, Imana izabarinda. Buri umwe wese ari aho ngaho atangira gukoma amashyi, batangira kumushimira, batangira kuvuga bati amena. Ariko mu biro bye, iyo abaga ageze mu biro bye, yatangiraga kwicara muri ya ntebe nziza. Arangije araseka cyane, aravuga ati uyu numugiye mu minsi mike aragenda undi. Igihe nzarangiza abagabo bose bari muri uru rusengero bazabasha kumenya impamvu njyewe niswe umwe ku mubumbe, umwe rukumbi, umwe wahiswemo. Amaso ye ahangaha yari yuzuyemo ibyishimo ndetse yuzuyemo abaye satisfied. Yari ari gutekereza imbaraga afite ndetse n'uburyo yatwaye imitima y'aba bantu bose. Yabashije kumanipira uyu mugabo David, ariko ubu ngubu yari ari kumureba bamujyanye muri gereza, agiye kumara ubuzima bwe bwose muri gereza. Yari abizi neza ko hari abandi benshi basigaye bazagwa mu mutego we. Abantu baho ngaho mu rusengero bakomeje kwizera uyu mugore, uyu muprofete Grace. Bizera ko ari umukozi w'Imana, ari umuntu wahiswe n'Imana kugira ngo aze kubacungura. Ariko ntabwo ariko byari bimeze. Ukuri kwari uko uno mugore yarangaha afite izindi plans. Yari afite undi mugambi. Yari afite umugambi wo kumara abantu bose bahangaha, akabohereza mu kuzimu, akarangiza ubuzima bwabo. Bavandimwe, mwitonde. Iyi si ya none yuzuyemo amayobera. Ntabwo byoroshye kumenya ninde wakwizera, ese ninde wakurikira. Imana yonyine nishobora byose. Imana nishobora kuduha ubushobozi bwo kumenya uruhande dushobora kwerekezamo. Iki rero ni igice cya mbere cy'iyi nkuru nguhaye. Niba wayikunze, nyandikira muri comment section iti igice cya kabiri. Igice cya kabiri nzakibakorera nacyo. Nimugisaba muri benshi nzagikora. Wakoze rero gufata umwanya wawe w'agaciro kuri njyewe. Ndajya nkubwiza ukuri yuko umwanya wawe ari uw'agaciro. Ndagushimiye mbikuye ku mutima. Imana iguhe umugisha ko wafashe akanyu ukanyumva. Nimba utarakora subscribe, kanda subscribe ndetse ukande no kunzogera kugira ngo ujye ubasha kubona ubutumwa bugufi igihe cyose nshyizeho indi nkuru. Nawe mushyashya ukande subscribe ndetse ukande no kunzogera, kanda like ndetse usharinge iyi nkuru uyigeze kuri rubanda nyamwinshi, cyane ko wumva ko iyi nkuru irareba buri umwe wese. Irandeba, irakureba, irareba umwana wawe, irareba buri umwe wese muri community. Ngiye nkora izi nkuru kugira ngo tuzigireho nawe utaha. God bless you. Ciao ciao.